Reka twongere tubahe ikaze, bakunzi b'Ingenzi TV. Uyu munsi twagarutse ku muziki nyarwanda, bamwe bita karahanyuze, umuzi w'umuziki nyarwanda. Tujye ku muhanzi nyakwigendera Laguerre Jean de Dieu. Umuhanzi ngo ntapfa, aratabaruka. Uko wabigenza kose, uwumvise cyangwa uwumva injyana y'umuhanzi Laguerre Jean de Dieu yemera ko ibihangano bye byakunzwe na n'ubu bigikunzwe. Amateka y'umuhanzi Laguerre ni maremare, kuko yatangiye gukina gitari muri SFS Ngoma ya Butare. Laguerre, izina rye ryumvikanisha ko yavutse mu 1960, akaba mwene Rubukana. Yavukiye muri Astrida, Repubulika ije hitwa muri Komini Ngoma, Perefegitura ya Butare. Inkomoko ihamye ya Laguerre ikaba mu Bufundu bwo hambere, nyuma habaye Nyamagabe ya Gikongoro. Ubwo Laguerre yari mu kigo cy'Abasikawuti muri Ngoma ya Butare, yigiye umuziki kuri nyakwigendera Sadara wahimbye "Agasaza gashira amanga". Ubwo Ntawuyirushintege Boniface yari avuye muri Orchestre Salus ya Huye, yahuye na Laguerre Jean de Dieu Bikorimana na Samputu Jean Paul, bakora Orchestre Nyampinga. Umuhanzi Laguerre ati: "Abafite Suzuki nababwira iki?" Iyi ndirimbo yarabiciye biracika, kuko yahaga ubutumwa cyangwa se yinjiye mu mitima y'urubyiruko rw'icyo gihe. Laguerre yongeye gukora mu nganzo ati: "Akejewe kari kambaye kereyo na shimboke." Ibi byari imyambaro yari igezweho icyo gihe, cyane cyane ku bari bafite ubushobozi. Iyi ndirimbo nayo yagumye mu mitima ya benshi, cyane cyane abari bifite icyo gihe. Ni nako yakomeje kumwubakira izina. Iyindi ndirimbo yavugishije benshi ni "Umwamikazi w'i Kibeho", kuko muri icyo gihe ibonekerwa ry'i Kibeho ryari riri kuvugisha benshi amangambure. Laguerre rero nawe ati: "Umwamikazi wa Kibeho." Aha rero yahise yigarurira imitima, cyane cyane iy'abakirisitu b'i Roma. Laguerre yongeyeho gukora mu nganzo nanone, aririmbira ababyeyi ati: "Mama wambyaye nakwitura iki?" Nanone ati: "Kuva nkivuka sinigeze mbona mama wambyaye." Laguerre yongeye gukora mu nganzo ati: "Célibataire ntakijya ntakiryama." Aha ngaha rero urubyiruko, ababyeyi, abakire, ingeri zose yari amajije kwigarurira imitima yabo. Uyu muhanzi yapfuye urupfu rutunguranye mu 1992. Ababanye nawe, abaveto ba Laguerre, na n'ubu baracyamuzirikana mu bihangano bye no mu bundi buryo ubwo ari bwo bwose. Mu 1985 Orchestre Nyampinga yacitsemo ibice, Laguerre na Bikorimana basigara i Huye y'ubu, ubwo ni Butare, naho Boniface na Samputu bajya i Kigali. Bikorimana na Laguerre baje gukora Orchestre Impesa, na n'ubu iracyarikesha hamwe n'abasikawuti. Uyu muhanzi Laguerre yari azi guhamiriza cyane, ko ni nawe wigishije umusikawuti mugenzi we Rangira, anamufasha kuba encadreur wa Komine Ngoma. Uyu Rangira gusa yaje kwicwa mu 1994. Turabashimiye, tubasabye kugumana natwe mu biganiro byacu, mugakora like, share na comment kugira ngo inkuru zacu zibagerereho igihe. Tugumane.